Guys, rero ndagira ngo mbamenyeshe ngo hagiye gushya, hagiye gushya. Aho ngaho wakibaza ngo byagenze gute? Ese utaretse kungora, bwo ntabwo uri kubyibonera? Guys, ibaze ko byose bigiye kujya hanze. Ari Tony agiye gufatwa, ari Gigi agiye gufatwa, ari na Bobo agiye gufatwa, kuko ubu ngubu turi impamvu byose dushaka gushyira ku murongo. Ubu ngubu tugeze kuri finale. Guys, wari uzi ko Tony ibyo byose bigiye kujya hanze? Ese wari uzi ko Gigi we nawe bigiye kujya hanze? Ese wari uzi ko Bobo nawe bigiye kujya hanze? Reka mbasobanurire akantu ku kandi, mukurikira amakuru ngiye kubaha muri iyi filime. Ariko banza ukore subscribe. Niba ushaka no gukina filime, hamagara iyo nimero 0790300842, 0790300842. Ngwino dukine filime. Mbo guys, twagiye, reka dukomeze. Guys, wari uzi ko kiriya gihe Tony, Gigi byose agiye kubishyira hanze? Muzi neza icyatumye akuramo iyi nda, inda ya Tony, ni uko Bobo yabimusabye kugira ngo bazabane. Impamvu yemeye no kubikora ni uko muzi neza ko Gigi akunda Bobo. Bobo rero yamutegetse ko inda yayikuramo. Ibyo basezeranye ni uko bazabana. None ko yumvise ko iriya nda yavuyemo ari iya Bobo, niyo mpamvu mubonye Gigi agize ubwoba bwinshi cyane, aravuga ati ngo inde. Nizere ko mumaze kubyibonera. Ese wari uzi ko Bobo we bijye kumukurikiranaho byose? Namara noneho Tony nawe namara kumva ko Bobo ari umugore, ari umugabo wa Gigi, nawe agiye guhita abishyira hanze. Ariko gusa icyo tuzi neza ni uko iyi filime igeze ku musozo. Niyo mpamvu byose ni ukuvuga ngo igeze ahantu iryoshye, tugiye kubaha indi saison. Niyo mpamvu rero byose dushaka kubishyira hanze kugira ngo tutinjira mu yindi saison mugifite amatsiko y'ukuntu bizarangira, kuko filime ntirangira. Ese ikiri fande ari we Tom agiye kumenya amakuru yose, agiye kumenya ko Petit Frere we yamuciye inyuma, hanyuma n'icyatumye agiye kwaka divorce nacyo kiraza kumenyekana. Nzi neza ko Tony nibiza kugenda gutyo byose bimaze kumenyekana, ni uko arirukanwa, nta kintu aracura, kandi bose, ni ukuvuga ngo bose barafungwa. Abari muri iriya case bose baraza gufungwa. Umuntu wa mbere uraza gufungwa ni Tony ndetse na Gigi, niwo bita Bobo. Emewe nta kibazo afite, we yaje nk'umugwaza. Guys, rero reka dutegereze turebe uburyo biragenda, ariko gusa nyine bishobora guhinduka, ariko gusa niko filime yanditse. Anytime bishobora guhinduka, ariko icyo nzi neza ni uko muri aba bose ntaharabura umuntu bigiraho ingaruka, kuko urabona byose bigiye kujya hanze nk'uko namwe mwe mwabyiboneye, sibyo? Agiye kugera hano asange agiye guhamagara Bobo, asange Bobo ari kumwe n'uwo bita Gigi. Gigi nyine murabona ari kumwe na Tony kwa muganga. Nk'uko muri kubyibonera, byose bigiye kuba ibintu utamenya ibyo ari byo. Guys, rero mukomeze mukurikire, mukore subscribe, mukore na like, kugira ngo dukomeze turebe amaherezo y'ibi bintu, kuko birababaje cyane, birababaje cyane, subiramo ngo cyane. Areka comment nyinshi cyane, mutubwire ukuntu biragenda, kuko hano hagiye ku ikotaniro riteye ubwoba cyane. Inda bagiye kumenya ko ari Tony agiye kumenya uwamukuriyemo inda, hanyuma byose, ni ukuvuga ngo byose bigiye kujya hanze ku murongo, byose bigiye kujya ahagaragara. Murakoze cyane, mukore subscribe, mukomeze mudukurikirane.